Nahise mbikora nyine ibintu byoroheje. Urabona ko iri simple, ariko icya mbere ni amagambo. Niba muri kumva amagambo ukuntu aryoshye, araryoshye. Oya, n'amashusho araryoshye, araryoshye, araryoshye. Bavuze rero ndagutsinze. Yemeye ko ari indirimbo yoroheje, ariko we yashyize cyane ubudasa mu magambo. Aya magambo ese niwe wiyandikira? Oya, amagambo umuntu unyandikira indirimbo ni nawe uri kunkorera kuri album yanjye. Album yanjye iri hafi kurangira, umwaka utaha nzabamenyesha umunsi igitaramo kizabera. So rero indirimbo nyinshi ziri kuri album yanjye ni umukobwa witwa Umusizi Solange. Umuhoza Umusizi Solange. Muhoza Umusizi Solange. Niwe wanditse Isimbi ryanjye, niwe wanditse Ndi Mutoni n'izindi ziri kuri album yanjye. Yaba ari nk'umukecuru ufite imyaka ingana iki? Oya, ni umukobwa mutoya cyane. Umukobwa. Kandi wumva arimo Ikinyarwanda. Umukobwa muto cyane w'umuhanga, urumva ko ni n'umusizi pe, ni umuhanga cyane. Namugejejeho icyo gitekerezo cya Simbi ryanjye, mugezaho n'icya Umutoni, ahita abyumva vuba, arashishimura ako kanya, tubyumva kimwe, ahita yimperereza. Ese nk'uwo nguwo ni wowe waramwishakiye cyangwa we?